Guys, mwitegereze ziriya nkoko, murebe, muri kuzireba. Sawa. Inkoko ziri kurya gake gake, zisangira, zisangira sha. Zirarinda zirya intete nka 400 zisangira mu mutuzo, ntayifite ishyari. Yakoraho kabiri, yakoraho gatatu, zirasangira mpaka zirangije. Ariko ab'isi ntavuze, sinzi niba nawe urimo da. Arareba yaba afite miliyoni, yabona undi agiye kubona 1000, ngo ni ikibazo. Ubwo nawe uri kureba ufite like nk'4000 cyangwa 100,000, ariko ngo ukanze ngo like kuri iyo video yanjye, like imwe yonyine, inka ngo yabicitse amabere. Aha Yesu yaravuze ngo ijuru ni iry'abameze nk'abana bato, ariko ngewe ndebye isi ntabwo ari iy'abameze nkamwe rwose. Ndagutegereje, kanda like, ugire share, usharinge, comment, byose. Nzakubwira ikindi. Powa, thanks.